Ubu koko ushaka gucuruza urumogi uzi n'inshuti zacu zose bafunze zimaze imyaka 5 muri gereza kubera urumogi. Reka nkubwire, buriya zaragiye nyine zabikuntu bazifashe narabibonye. Nanjye nzabikora mu bundi buryo ku buryo batampa. Shaka bisa miliyoni niba ayo mafaranga ari cyo yashakiye njye sinarego. Ukajya gucuruza urumogi naso. Se ribu ziraza bazimaze iki? Ako cyeka ku Rwanda turi mutaruzi. Ribu mazimenti numva ngiri mu kazi. Ngo nari yarabugoye. Ugo bro wamfashije ukakakira kuko rero miru nge nkubwije ukora mu mabuza kare wa mamagaye ambaza niba namubonye ako umukozi agomba kwereka ikintu cyase azi kuvuga igifaransa cyangwa icyongereza ibyo urabyujuje tugende ibyo ndabyujuje cyane rwose ahubwo se wenda ndacyakora icyane ntaragerayo basi ufite amashuri angahe miru wa tutabeshya nibwo ngewe nagarukiye mu wa mbere primaire mpita njya kwiragirira ihene umugabo ushaka akazi ko kujya gukorera mu kuvuga icyongereza n'inkozi nabivuga rwose ahubwo ngerageza wakumva n'ibyo mvuga nonje n'umwana akagenda abagize Good morning. Good morning. Good morning. Morning. Good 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 morning. Cyazereka ngiye nkubaza ibibazo bibiri nubitsinda ndakujyana imbere ya mabuja kugira ngo naza nakwasebera uri kumbeshya ngo arize. Ni ukuri suzuma ntago nakwe. Reka ndebe mu Gifaransa. Komaza peri ki. Kitonyi nise meruka kera. Meruka mu ishuri 2005 urumva ntabagibyiye. Amanye. What is your name? Hey, Hashem on a Kazifi, but a Kumba movie. Who was on the machine? Hi, Chaz and Miro, women should not be pushing a room with sinakomezanya nawe kabiseka mure ubwo suragiye umva mubwira kandi nashobora umva mubwira kandi umva mwana ariko bagarutse no kugira kandi kazi nashobora tutakani kandi nashobora ngo karakaza ako se miro rero uko nawe uri kumva akazi ashobanye na kandi yakandi nakaye umva nshobora gukubura nakoropa natukura toilette no kuzividura si ibyo gusa kandi mfite n'ubushobozi bwo gucukura metero 50 z'ubujya kuzimu sose bakajya nkuko kuzimu ko kwambwa Bite miru. Mara. Jamai, kwa mbona se nibihuri nibikapu urajya he urapa? Ne bo abyeke ibintu byakomeye. Mvuye guhiga kazumva gagahanga ka.
Nese wabuze akazi muri Kigali. Akazi nakabuze nawo ntazengurutse. Umuntu w'umufundi sabura akazi. Umufundi so ari wambona ni nivo wigeze ubona njye kugiga. Ndabizi se ko Rukara yambiye gukora akazi k'ubufundi niba yarambeshaga ndabizi. Gucukura wese ni ubufundi se. Wabuze akazi se wabuze n'umuntu wakurangira akazi. Nabuze nawo nakura sex yo kwigura ubugari ngumuntu. Ikari. Ahubwo va mu nzira umuntu yitahire. Ubu muri Kigali hose wahazengurutse buri umuntu waguhakaze. Akazi nako gukubura muri kaburimbo nari kukemera ukaboneka ariko nakabuze kose. Ahubwo nimbara ko wandusha wanjyana nkapfa gukora. Ariko se nese umva wakora akahe kazi. Umva ariko nkwere. Mfite akazi. Mfite amasafuriya naritse mu bugarama z'icyumweru nabuze umwanya wo kuyoza. Namutse ko kudafuze n'amasogisi. Ntabwo wazuka zifuranga guhamagana 5 yo kwigurira ubugari. Kagarame mu nzira idakubuye wowe. Niba uramagana 5 nakora amagana 5 yonyine. Tu! Gare! Mbere y'ibiryo gakubitwa n'inkuba akakubitwa n'umushinzi niruho uvuye hehe uwomba se shawa hawishi ahubwo umva ngo watangira ndagakura isi nanjye kureba ndaho ngaho bravo kandi rwanda nk'umwana wakaze kutanga muri wese nakuzwe tu ndahantu nagakura ngo nabona nakwa kabura shabyihore ndembe y'ibyararo mu Rwanda cyose ngo sinyi ka n'umuntu cyose cyose ndi soye wari ari zenye mu mbere primaire se sage nayo nayo yiye mu mvaba baye ndige none se mwana ko bimeze na wangure se tese kwibwa kuri ndazara ese wasinze nasinze iki se nasinze cyo karaka gase rage ya kongera iyo tukora ngo nyakuje kwese bari kugura no kugiye ko namusa kazi nanjye nawe wandu kwa gukomeza nta kintu nakoma ni gikomeza na kundi duburu bose zajya ku ishuri koko byase najya ku ishuri akugira bakomeze kutunzira ngo sinise